Izira ko umeze neza cyane cyo mushyiza kuri mwese ni kigano gifunze kisole nk'ibisanzwe ni ruwa gatatu guhera sanande kugera saa 9 icyo cyacu biba dufite ibice biri mu iki kiganiro cyo cyambere tubaza twumva muziki sakabiri cyanyuma tukwiga nizira ko umeze neza mwese mbahaye ikaze nizere ko mwamaze kwitegura tugiye kwiga kuri byinshi bitandukanye uyu munsi turiga ku bikoresho byo mu murima ikoresho byo buhinzi bakoresha hanyuma n'uburyo bivuga mu rurimi rw'igiswahili ukabuzi ngo isuka ivugwa gute mu giswahili byose remenye akamaro k'isuka nta utakazi hakuna mti ambaye asipojua umuhimu wa jembe umuhimu wa jembe unajua ni muhimu gani ni kulima shamba akamaro k'isuka nta utakazi hano nuko ihinga umurima hanyuma nibyo tugiye kwiga muri aka kane mu kigano gifunze kiswahili ushobora gutanga igitekerezo cyawe kuri 0 43 31 11 uko dusobanuza ibyo tarimo kumva niza cyangwa se ibyo yifuza yuko tuzigaho ubutaha cyangwa se ukajya kumbuga zacu nkoranyambaga ugakanda like na share ugasangiza abandi cyo kiganiro bakamenya nabo umunsi kiberaho kugira ngo bagire ibitekerezo batanga nawo ibyo bakeneye kwiga bashobora kumva radio bakumva ibyo turimo kwiga nabo ningira kamaro ubundi nta kintu nta n'ikintu bitagira umumaro ikintu icyari cyo cyose ushobora kubona yuko nta maro gifite kiba akiwufite hanyuma uyu munsi asila muri kumwe namaze kubikubwira ni buri wa gatatu muri gifunze kiswahili ikigano gifunze kiswahili twige igiswahili tufite jembe jembe murabizi ko jembe mu giswahili ni isuka iyo byumwana ni lete jembe twende shambani ni lete jembe twende shambani ubumbye ngo nzanire isuka tujye mu murima jembe jembe iko wapi isuka iri hehe ile jembe iko wapi ya suka ile jembe ili aso ya suka iri hehe ile jembe iko wapi jembe ni suka jembe ni kifaa ambapo unaweza ambapo unaweza ukakitumia katika shambani yani unalima ni gikoresho ukoresha cyo murima ukoresha urimo uguhinga alafu kifacha ni chepi gikoresho cya kabiri wundi ni kihe igikoresho cya kabiri ni shoka shoka nyine ni shoka ntabwo bijya kure y'ikinyarwanda shoka ni ishoka aho bitandukana nuko mu kinyarwanda ushiraho ishoka hanyuma mu giswahili we dukoresha shoka iyo intabwo iriho iyo byumwana ngo ni lete shoka umbye ngo kuzanire ishoka shoka mana ya shoka unajua umuhimu wa shoka unaujua umuhimu wa shoka umuhimu wao ni kupasua kuni kupa ama vingine vitu tofauti akamaro k'ishoka nta utakazi kasa inkwi kwasa inkwi mu giswahili kupasua kuni ndio umuhimu wa shoka akamaro k'ishoka ni ukwasa iyo uvuze ubye umuntu wenda mu giswahili ninda kapasue kuni uwo mubye ngo genda wase inkwi nenda kapasue kuni umuhimu wa shoka yani ni kupasua kuni tunajifunza leo masomo yetu leo katika kipindi jifunze Kiswahili ni vifaa vya shambani uyu munsi mu kigano twiye igiswahili cyangwa se gifunze Kiswahili turimo kwiga ibikoresho byo murima n'uburyo amazina yabyo akamaro kabyo ko murakazi nibyo dushaka kwiga no mu giswahili noneho isuka amaze kubona ko ari jembe hutumiwa katika kulima ikoreshwa ni gikoresho bakoresha barimo uguhinga hanyuma shoka amaze kubyumva ko ni cya gikoresho bakoresha barimo kwasa inkwi cyangwa se kigatima n'ibiti gifite akamaro gatandukanye una shoka ina umuhimu tofauti unaweza ukaitumia kwa kupasua kuni ama unaweza ukaitumia kwa kukata mti ama miti mti abari mti abari giti kimwe iyo uvuze miti abari biti byinshi mti giti kimwe miti abari biti byinshi ndio umuhimu wa shoka tunde kwa umuhimu mwingine wa vifaa vya shambani vinatumika ni upanga hano ni umupanga murabizi cyangwa se umuhoro abenshi bakoresha ngo umupanga mzandura umupanga ariko mu kinyarwanda cyumvikana aba ari umuhoro hanyuma mu giswahili ni panga cyangwa se upanga panga gikoresho panga hutumiwa kwa kukata mti umuhoro wakoresha barimo gutema ibiti ama vingine vitu tofauti cyangwa se ibintu bindi bitandukanye urimo kuwaga itungo se koresha ukoresha umuhoro n'ibindi byinshi bitandukanye ivi ni vifaa vya shambani ibi ni bikoresho ushobora gukoresha wenda urimo cyangwa se ugiye murima tunde katika kifaa cyitu cinjine kifaa cha kufata upanga ni sepetu abari igipaho abari sepetu
nilete sepetu nzanira igipaho. Sepetu unajua umuhimu wa sepetu unaujua, akamaro k'igipaho urakazi, huzoa udongo, igipaho kiyora itaka, huzoa mchanga, udongo abari itaka. Acha kula udongo, usiguse huo udongo. Ivuze udongo abari itaka, kuko igipaho kiyora itaka, udongo. Usiguse udongo, ntukure mu itaka. Utajichafua, uraza kwiyanduza. Yani udongo awari itaka, umuhimu wa sepetu, yani umusiki hapa. Sepetu awari ijipaho niko kamaro okacho. Hanyuma kiyora itaka, ibyongo byo murabizi, kikayora umucanga, n'ibindi byinshi ntarondoye. Niyo mpamvu turimo kubyigana akamaro kabyo ko murakazi. Turugushaka none umenye uburyo bivugwa cyangwa se uburyo babikoresha mu giswahili siko bimeze. Hanyuma icyo ni kifa akingine, alafu tundi kwa kifa cha tani toroli. Toroli abari ntuza. Toroli ni ingorofani. Toroli akamaro k'ingorofani nako murakazi iyo ri mu giswahili uvuga toroli. Nilete toroli ile, alafu tuzowe udongo, nzanira ile ngorofani turirimo itaka. Nilete iyo toroli, alafu tuzowe mchanga, nzanira ile ngorofani tuikoresho turimo kuyora itaka. Hivyo ni vifaa tofauti unaweza ukavitumia, unaweza kubina vinatumiwa shambani. Alafu kuna vingine hivi vinaweza viko shambani ndani ya udongo. Hari ibindi nyine babini mu murima imbere, ibyo ngibyo nibyo ukoresha mu murima. Hari isuka twamaze kwibona ko ari jembe, twabonye shoka, twabonye ishoka ni ishoka, upanga cyangwa se panga abari umuhoro, twabonye sepetu twabonye ko ari igipaho ushaka kugikoresha mu murima cyangwa se no mu rugo naho kirahakora. Tunge na toroli nakubye ko ari ingorofani, nawe ushobora kwikoresha mu murima urimo kwishiramo imyaka uzana hehe mu rugo cyangwa se mu rugo hari icyo urimo kwikoresha. Hivyo ni vifya unaweza ukavitumia katika shambani, na ndivyo katika Kiswahili wanasema hivyo. Alafu ibabiri murima noneho imota 39 maze kurenga ku saa ya 8, hanyuma ushakuduha magazero ka 08 31 11 07 23 72 79. Kama kuna kingine kifa unaweza unatamani kama tutakufufana katika Kinyarwanda, nimba hari kindi gikoresho wenda waba uzi mu Kinyarwanda ushaka yuko tugegosora mu Giswahili, nabwo watubwira uko duhamagara kuri izi nimero, hanyuma tukagusobanura tukakubwira uburyo bagira gute uburyo bacyita. Ni ikiganiro gifunze Kiswahili kica kuri Energy Radio buri wa gatatu saa 8 kugera saa 9. Asinamo muri kumwe, nizere ko umeze neza cyane. Imbuga zacu nkoranyambaga zirafunguye, ushobora kujyaho ukaduha igitekerezo cyawe, ugakora like na share kugira ngo n'abandi bamenye uyu munsi iki kiganiro gica kuwa kangahe, bigishamo ibiki n'ibindi byinshi bitandukanye. Bamwita Prince, asante sana watukwetu yukuri kumi na tusalama. Sophie, mimi naito Sophie kutoka talafa ya Musasa, tuko pamoja katika jifunza Kiswahili. Mungita Anakleti Elano Creativity, tisalama, mimi naitwa Anakleti Creativity, talafa ya Musasa, unacheza unacheza ya songe ngondiri yumbu mana ya gasaniwe. Washate kuvuga iki burera? Urakoze cyane. Utati wacu keke klele, mimi ni wilaya Burera talafa Gitovu, tunakupenda sana. Asante kwa kunipenda, hata mimi nawapenda pia. Urakoze cyane, kunda nagenda wakunda cyane. Bamwita wa mama ye drone kutoka Burera, ntago bavuga ngo kutoka za Burera. Guturuka za Burera. Za Burera izi ki buriya? Uturuka za Burera iziki? Ndikego tubifitire mu kumvikana, ushobora kuvuga kutoka Burera siko bimeze. Kutoka Burera talafa barakarere, talafa abari umurenge, talafa no murenge, alafu wilaya akaba arakarere.
talafa ya Musasa murenge wa Musasa talafa abaro murenge alafu ivuze ngo wilaya wilaya abara akarere hanyuma drone we aravuze wari kuvuga yuko ni Mr. Drone kutoka wilaya ya Burera ntago ari kutoka za Burera ntago urimo kumvikana mu mwikoko kigena turaba ikaze yakoze cyane inzu singa ari kawazungu amitome vi salama hata salama salimini naito nzio singa kutoka talafa ya kawazungu yes wowe wabikoze toko pamoja jifunze Kiswahili asante sana bamwita Erike Vikram Niyo nsenga hapa Bisate tuto na radio hii energy unaweza kucheza nyimbo za Zuchu au Zuchu nimecheza nyimbo za kinyingi sana kabisa kibao ninasalimia radio urakoze cyane ko muzigira igicamunsi cyiza 0783312111 ama 0723777270 yani 90 tupigie simu kifa kipi unaweza unataka tukufafanue katika Kinyarwanda nicyo gikoresho cyakadugusobanura mu Kinyarwanda ni mu kigano jefunze Kiswahili aho tuwaumbye ngo ngo aciye mu gikari ngo jembe ngo narinzi ko ari umwembe Ntabwo byoroshye jembe ntago ari umwembe ahubwo umwembe ni embe umwembe wita embe noneho jembe jembe niyo suka hari embe hari na jembe biratandukanye jembe ni suka nilete jembe hiyo nzanira iyo suka nzanira iyo suka jembe yangu imeharibika isuka yanje yangiritse kitu kimeharibika ni kintu kiba cyangiritse aha vitunguru byangiritse vitunguru ni bitunguru hanyuma igitunguru ni kitunguru hari kiba kiri mu bumwe dusene kiri mu bwinshi iyo ari kimwe uvuga kitunguru ubwo ni igitunguru kimwe kimwe kuvuga ngo igitunguru ibitunguru no mu giswahili nuko ngo nabo bumeze vitunguru abari bitunguru ha kitunguru abari gitunguru kimwe nubwo atari byo turimo kwiga ariko tugomba kujya tugera tugacishamo vitungu vimeharibika bitunguru byangiritse jembe hi imeharibika jembe imeharibika upanga huu umezeka uyu muhoro washaje sepetu ni igipaho sepetu langu limeharibika igipaho cyanjye cyashaje nemero zaza ndikomeza kuduhamagaraho ukatubwira icyo ushaka ko tugusobanura bamwita Eric Lee Junior Lucky rafiki yangu mimi ni Rukundo Eric nakutakia mwaka mpya usalimie kila mtu wote unaomfahamu asante sana yani bamaze kukumva nawe umsalimie allo wii ndakumva cyane Nasira tuvugana. Njya kuri radio yawe niyo muri kuvugana. Habari ya wewe? Nzuri, habari yako. Haba ntago bavuga ngo habari ya wewe. Habari yako. Yego. Nini naitwa Judite? Aha. Natoka wilaya Nyanza. Nataka unifafanie maronji. Maronji? Amatunda nyine. Amacunga. Ndashinga usobanurire Sawa urakoze cyane Sawa urakoze sinzi Sawa Yani ugenzi wacu ari mu karere ka Nyanza urakoze cyane amaronji ni macunga nyine nuko nguko bimeze ntago bavuga ngo maronji kuko amaronji muri nta giswahili agira ni cunga Allo Asira. Wi. Umeze gutumeze. Yemeze neza cyane. Uravuga na sagura kamesha kiremeje rego. Aha hanyuma igiswe rero ndashaka gukiga none nka nkakibenya kidetirize. None ushaka kuba nk'inguru wavuga ingunguru bahita gukimu giswe rero. Iki? Ingunguru. Ingunguru. Ingunguru se bekoresha mu murima shuti yanjye. Ingunguru nyine ingunguru Ingunguru. Yego. Daje nibwushakire. Hanyuma ubushera? Eh? Ubushera bwo bitubwe. Mana yanjye. Ubushera koko mu giswahili ubushera bugire giswahili. Uzi ko ari amazina atagira n'ikinyarwanda buriye ntabyo zi. Hari bitagira ikinyarwanda.
none kuno nshaka kwiga se none ndaje mbigusobanurire okay asira ndakumva ndagukunda cyane rero urakoze cyane shiti yange Yes ni mu kigaro gifunze kiswari twagarutse nanone aha turimo kwiga ibikoresho bakoresha mu murima hajima akamaro kabyo urakazi hanyitwa turimo kubyiga uburyo bavuga mu rurimi rw'igiswahili allo sobanuye umucanga umucanga mu giswahili umucanga mu giswahili ntago watwibwiye ntago tuzina karero herereye mu murenge wa mugongo cyangwa se Nikigani wa murenge wa mugonga cyangwa se buringi urakoze cyane urakoze cyane okay ni mchanga umucanga nyine ni mchanga kubera ko mu Kinyarwanda mu Giswahili iyo ntabwo uyishyiraho uvuga mchanga nkuko twavuze udongo udongo baritaka mchanga abari umucanga nicyo Giswahili anga umucanga mu Giswahili ni mchanga kubera ko iyo uvuze kujya ngo umenye neza ko ari mchanga nuko ajye byibagirwa iyo u yo mu Kinyarwanda yo uyikuraho eh allo Abyo mutanda. Nime je radio ana. Kao. Mize neza. Mize bo. Mimi natoka wilaya wa Bulela. Vizuri kabisa. Mimi naitwa Komisenge Jean Bosco. Nataka kusobanuza majagu. Nataka kusobanuza majagu. Nataka unifafanulie ntago nataka kusobanuza. Umva kunimo kuvanga ibintu. Iyo uvuze nataka gusobanuza ntago bamwe kumvikana ngo nchaka gusobanuza nicyo ushatse kuvuga sibyo ushatse kuvuga nataka unifafanurie chaka yoko usobanurira unataka tugufanure nini majagu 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 ni kinyarwanda ni isuka ikoreshwa mu guhinga ibifite amenya atatu Ni suka gusa bisanzwe ni jembe la meno matatu. Bifite amenya atatu. Amenya atatu ya suka amenya atatu. Ishobora guhinga nko mu mabuye. Mu Kinyarwanda bayita majagu. Mu Kiswahili ni jembe la meno matatu. Turi kumwe tano kwa tano. Urakoze cyane. Uyu naitwa Kiringire Kanyamanza niko demo defa tuko pamoja tuiko ntago bavuga ngo tuiko pamoja bavuga tuko iyana iyi ntago wari kwishyiramo wari kuvuga tuko pamoja hapa sehemu za tero ntago ari sehemu sehemu za tero tunakusikiliza vizuri asante sana kwa kuwa unanisikiliza vizuri wanamwita JP Gasasira Chuma Asila tunakujua sana tunakupenda asante sana kwa kuwa unanipenda allo
Warumbye ngo watermelon mu Kinyarwanda ngo bayivuga bati watermelon mu Kinyarwanda ni mbegu za tikitimaji. Kura kura muri watermelon igira amazi menshi noneho mu giswe ni tikitimaji mbegu ya tikitimaji ni kubavuga watermelon. Kwa watermelon ni mu Cyongereza hanyuma mu giswe ni tikitimaji. Urakoze cyane nawe umuntu umbwiye ngo wancakaye ko musobanurira yitwa Claude Claudine akobere mu karere ka Ngoma ngo ncaka yuko usobanurira ikigori mu giswahili. Ikigori ni mahindi mahindi abari ikigori muhindi muhindi abari ikigori alafu mahindi noneho mahindi akaba ari ibigori nicyo bisobanura mu Kinyarwanda. Yose ni ibintu babihingwa babiri mu murima turimo kwiga ibikoresho bakoresha mu murima ndetse n'ibihingwa bibabiri mu murima. Inyanya bazivuga gute mu Kinyarwanda? Inyanya ntabwo zihinduka ni inyanya. Iyo ina none mu Kinyarwanda uvuga urukumva ko uvuga inyanya none mu Giswahili ntabwo bavuga inyanya bavuga nyanya. Mu Giswahili bavuga nyanya. Hanyuma nawe nakubwiye yuko yasobanuje ibintu byinshi cyane uni Claudine kuri Kangoma ngo umuceri bavuga gute mu Kinyarwanda. Umuceri iyo ugifite ibishwe ngo se ukiri mu murima uba ari abari mpunga. Iyo ukiri mu murima abari mpunga hanyuma iyo umaze kuva mu murima wamaze kuvaho cyagishishwa uba witwa mucele. Mucele noneho nuko wamaze kuvaho bya bishishwa wavuye mu nganda wamaze gutunganywa hanyuma iyo wamaze gushya wamaze kuteka wahiye ntago ubukibaye mucele ahubwo uhituba wali. Uba mpunga iyo ukiri mu murima ukaba mucele iyo utara uteka ukiri mubisi hanyuma ukaba wali iyo wagize gute wamaze gushya. Kwezi bikoresha byo bakoresha mu murima hanyuma turi ku bihingwa noneho babiri mu murima anyirize na murimo kunsobanuza hanyuma aha ni byinshi cyane babiri mu murima twavuga hano aha twavuga kira twavuga nka wenda tuvugira maharage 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 abari ibishyimbo maharage mimi sipendi maharage ntago nkunda kurya ibishyimbo sipendi kula maharage sinkunda ibishyimbo. Ni mu kigano gifunze Kiswahili aho twa turimo kwiga kubikoresho byo murima hanyuma uyu munsi turimo kwiga turimo harimo kunsobanuza nyuma mvu mise mbijyaho yuko hari none ibiribwa biri mu murima nyirizina viazi vitamu pamoja na viazi ulaya. Viazi hari viazi vitamu abari ibirayi abari ibijumba kuko abona ko bigira isuka ari viazi vitamu ni ibijumba hanyuma viazi ulaya akaba ari ibirayi. Viazi vitamu ibijumba viazi ulaya akaba ari ibirayi ninufuse maharage aba ari ki abari ibishyimbo nizere ko na umize neza cyane hanyuma ubunyobwa ni karanga. Ubunyobwa niko babwita karanga wamaze kubyumva kuko nibyo turimo kwigaho hari babiri murima ibihingwa noneho nibikoresho bikoreshwa hehe bikoreshwa mu murima acunge ngo ironje ngo bahita gute ngo mu Giswahili ni icunga ngo amacunga ni icunga nyine nta Giswahili kindi ifite ni icunga. Iyo mu Kinyarwanda uko bivuga ngo amacunga Giswahili icunga cunga akaba ari cyo bita ironje mu Giswahili ati nyote ni washukuru takela khairi ni jifunze Kiswahili kama kawaida ni kigano twije Giswahili cyangwa se jifunze Kiswahili kiba kuri NG Radio ni wa gatatu saa 8 kugera saa 9 kila la khairi. Asante sana kwa kumeko pamoja nami asila mko pamoja dakika chache peke tunakuja na kipindi chenjeni Hit of the Day pamoja na watangazaji tu Ibeli pamoja na Abdul Kodosi kunje makonyenyote